ntangazwa n'ikintu uko badahari ntangazwa n'ikintu buriya abantu ukuntu tumeze cyangwa se ukuntu umwana w'umuntu ameze dukunda gushima cyangwa se dukumba gushyigikira abantu bafite forme cyangwa se dukunda gusupportinga cyangwa se gushyigikira ibintu bifite forme bifite ishusho rero kumva umuntu wagushyigikira udafite forme maze ukazagira forme cyangwa se ukazagira ishusho urumva ni umuntu w'agaciro mu buzima bwawe rero ndashimira Imana ko umubyeyi yadushyigikiye tutaragira forme ariko ndumva ntangiye kugira forme kandi nzagira forme nziza haleluya Yesu ashimwe cyane yadushyigikiye tudafite ishusho tumeze nabi kandi tutarabo gushimwa no gukundwa no kwakirwa aradukunda aratwakira kandi atugirira neza aradufasha mu buryo bwose rero ndabishimira Imana nubwo adahari ariko ndashimira Imana ababyeyi mu buzima bwacu muri ritorero nge kubwanje ndumuhamya wo guhamya ko bambere ababyeyi nyabo kandi Imana yo kwizerwa izadufasha tubabere umugisha haleluya haleluya iryo ni ryo shimwe ryanje haleluya Yesu ashimwe cyane ndashaka ko tuganira ku magambo y'Imana Imana ashize ku mutima nkuko mubizi murabizi ko kino cyumweru ari cyumweru bajya bavuga muri teme z'igihugu ngo ni cyumweru cyahariwe urubyiruko cyangwa se ni cyumweru cyahariwe kurwanya malaria murabizi muri teme z'igihugu cyangwa se mu bikorwa bya leta ikiriho nacyo ni cyumweru cyahariwe urubyiruko rutoya aba teenagers haleluya njyewe rero uhagaze imbere yanyu sindi umutinye jyazi maze kuyirenga kandi ndi kugenda nyirenga cyane ariko Imana dushfasha tuganire n'abatine jyazi baturimo tuganire n'abakuru baturimo tuganire twese nk'abana b'Imana haleluya Yesu ashimwe cyane ijambo Imana yashyize ku mutima wanjye riravuga cyangwa se umutwe w'amagambo uravuga ngo how to be successful in our life cyangwa se ni gute twabaho ubuzima bw'insinzi cyangwa se bufite insinzi cyangwa se ni gute ubuzima bwacu bwaro n'insinzi iteka ryose Yesu ashimwe cyane abo turi kumwe bavuga amen abo turi kumwe bavuga amen abo turi kumwe bavuga amen haleluya amagambo sinzi nimba ICT badufasha babimanitse hari ama verse nashizeho muri Samuel wa mbere 2:18 subira ku ma verse en Samuel subira ku ma verse Samuel wa mbere 2:18 na Samuel wa mbere 3:19 ikindi ndi verse ni ibyakozwe n'intumwa 24 verse ni ya 16 indi n'abaroma cyangwa Salome 8:30 indi ni Zaburi cyangwa se Psalm 75 verse 1 indi ni Yob 19:25 kugeza 27 indi ni Act cyangwa se ibyakozwe n'intumwa 13 kugeza chapitre 13 verse 36 indi ni Daniel 1:8 haleluya haleluya reka dusome Samuel wa mbere 2:18 tuze no gusoma Samuel wa mbere 3:19 reka nimba batabishyizeho ndabafasha dusome en Samuel 2:18 en Samuel 2:18 ese turi kumwe neza dusome en Samuel wa mbere 2:18 nango se chapitre 2 verset ni ya 18 biravuga ngo nuko Samuel akorera Uwiteka akiri muto yambaye efodi igitare nuko Samuel bigenda gute Samuel akorera Uwiteka akiri muto akorera Imana akiri umujene akiri umwana mutoya akiri umubebe mutoya akorera Uwiteka akiri muto yambaye efodi igitare dusome na 3:19 Samuel 3:19 mwageze ngo Samuel arakura Uwiteka abana nawe ntiyakunda ko hagira ijambo na rimwe rya Samuel rigwa hasi haleluya subiremo ngo Samuel arakura Uwiteka abana nawe ntiyakunda ko hagira ijambo na rimwe rya Samuel rigwa hasi natekereje ku buzima
ndaza kuvuga aya magambo kandi ndumva Imana ibudushoboze tuyatange neza kandi ndizera Imana ko iri buduhana umugisha. Aya magambo nayatekerejeho ntekereza se mu buzima bwanjye cyangwa se mu buzima bwawe niki cyatuma ubuzima bwanjye buba successful cyangwa se ubuzima bwanjye bugubwa neza cyangwa se ubuzima bwanjye ngira insinzi ndi mutoya kandi nasaza ndi mutoya, kuko yera ko mu buzima bwacu cyangwa se mu buzima bw'isi ubona abantu sometime batangira ubuzima basa nkaho ubuzima bumeze neza, ibintu byose bigenda neza, ariko iminsi yagenda itambuka ukabona ubuzima bugiye bisubira hasi. Urumva ko ibyo si ibintu navuga cyane, murabizi. Ukabona ubuzima umuntu atangiye ubwana bwiwe atekereza neza, ibintu bigenda neza, ariga neza, ageze muri primaire arayirangiza, ageze muri secondaire, secondaire agiye muri université, hama hagati aho ngaho ubona kabisa ubuzima bumeze neza. Hama iminsi yatambuka ukabona abandi baragenda batera imbere ariko baragenda subira inyuma, ukabona aho kugira ngo ubuzima bwe bugire intsinzi cyangwa se bube successful cyangwa se bubone ubuzima bwiza, ukabona iminsi iratambuka ariko we ikamutambuka nimushyira hasi wo kugira ngo imushyire hejuru. Haleluya. Rero natekereje mu buzima ndavuga se ni ko ndu mujene ndacyari mutoya, ni iki cyatuma mu buzima bwanjye cyangwa se ni gute nabaho ubuzima bwanjye butsinze cyangwa se bwuzuye intsinzi ndi mu myaka yanjye nkazarinda nsaza nguye neza. Alléluia. Yes, ashimwe cyane. Nimba muzi verse muri acte ndumva nayo nayitanze ibya muri acte natekereza acte byakozwe ni 13:36 biravuga ngo ivuga kuri Dawidi yerekana uburyo Dawidi ngo amaze gusaza cyangwa se amaze gukura ngo arasinzira amaze biravuga ngo kuko Dawidi amaze gukora ibyo Imana yashatse mu gihe cye arasinzira ashirwa kuri basekuruza arabora. Haleluya. Iyi ni example nziza y'umugabo. Ndaza kuvuga kuri Samuel mvuge kuri Dawidi mvuge no ku bagabo bamwe bamwe bakeya maze nze kuvuga no ku bagabo bafailinze mu buzima bwabo kubera impamvu ndibuze gusobanura, ariko aya magambo ni amagambo akomeye cyane kandi yatwereka ko birashoboka ko ubuzima bw'umuntu yaba haguye neza akarinda asaza aguye neza. Haleluya. Aya ni amagambo numva dukeneye cyane, njye nkeneye cyane, nawe ukeneye cyane, kubera ko ubuzima bwawe waba uri umwana mutoya, waba uri umuntu mukuru, uba wifuza ko ubuzima bwawe bugubwa neza. Haleluya. N'ikimenyimenyi tukiri abana batoya muri primaire twaricaraga tukaganira tukavuga ati wowe uzaba iki, ndakavuga ngo azaba docteur, ndakavuga azaba umusirikare, ndakavuga ngo azakomera, ariko nta n'umwe wifuza kuzaba imbwa mu buzima. Haleluya. Nta n'umwe uvuga ati ndashaka kuzama ibobo hanze, twese twifuza kuzaho ubuzima buguye neza. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Hama nangiye ku buzima bwa Samuel, Bibiliya yerekana uburyo Samuel yakuza ari umwana mutoya, guhera mu myaka ye mutoya mama we aramufata amaze kumubyara, murabizi histoire yiwe, amubyara amaze gukura ari mu zabukuru, arangije asezeranya Imana yuko uwo mwana abyaye azamwegurira Imana cyangwa se azamukonsakra ku Mana, maze arabisohoza akora icyo yagambiriye cyangwa se yemeje ku Mana, maze umwana amuha Imana amwegurira Imana. Bibiliya yerekana uburyo Samuel mu bwana bwiwe yubasha Imana, akora ibyo Imana ishaka, akunda Imana, yubaha Imana, kandi nimba muzi amateka yabanaga n'abana ba Eli, abana ba Eli bakoraga ibyaha byinshi kandi nkeka ko bari mu rungano rwiwe, ariko Samuel muri icyo gihe cyose mu bwana bwiwe yize kubaha Imana, yiga kumvira Imana, yiga gutinya Imana, yiga kunezererwa Imana mu myaka yiwe, maze bituma Imana imugirira neza. Haleluya. Bibiliya mwasomye verse ivuga ngo maze uwo mwana arakura, akura yubaha Imana, akura atinya Imana, akora ibyo Imana ishaka. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Ndashimira Imana cyane yuko uyu mwana Samuel ni icyitegererezo cyiza yuko nge nawe wenda tukiri batoye ntabwo turi abatinejyaza, ariko umutinejyaza urahanga nanjye cyangwa se nawe urahanga nubwo waba uri mukuru, ni icyitegererezo cyiza kitwereka ko umuntu yakubaha Imana mu gihe kiwe kandi akarinda saza cyubaha Imana. Icyo nshimira Imana kidasanzwe nuko Imana yerekana uburyo ubuzima bwa Samuel bwarangiye neza cyane, burangira ari umunyacyubahiro, ari umunyacyubahiro muri Isiraheli, ari umuntu wo gushimwa, ari umuntu w'intsinzi, ari umuntu wo gushirwa hejuru, ari umuntu wo gushakwa, ari umuntu wo kwifuzwa. Impamvu nta yindi nuko yize kubaha Imana mu gihe kiwe, agakunda Imana mu gihe kiwe, agakora ibyo Imana ishaka. Haleluya. Bituma ubuzima bwiwe asaza ari umunyacyubahiro kandi yishimirwa na bose. Yesu ashimwe cyane. Bibiliya yerekana uburyo babana babanaga mu rungano n'urwiwe ba Eli, abana ba Eliya yari umucamanza wa Isiraheli icyo gihe kiwe. Ibi birerekana uburyo bari abana ba Eli
mugiye cyabo cyangwa se muri jeunesse yabo ari aba teenagers banze kubaha imana banga gutinya imana bakora ibyo imana yanga bituma imana ibica maze bituma ubuzima bwabo butagira intsinzi cyangwa se butaba successful. Hallelujah. Ibyo rero ni icyitegezo cyiza cyangwa se inyigisho nziza itwereka ko kugira ngo ubuzima bwacu bugubwe neza nkuko umutima w'umuntu yifuza kugubwa neza akabaho neza akanezererwa akishima agatera imbere muri byose. Samuel ni icyitegezo cyiza itwereka ko ubuzima bwanjye nge nawe niduhitamo yuko Yesu atubera byose tukamukunda tukamunezererwa tukishimira ibyo yishimira tuzagubwa neza turi batoya turinde dusaza tuguye neza kandi turi abanyacyubahiro turabo gushimwa tuguye neza. Hallelujah. Hallelujah. Nima turi kumwe vuga amen. Nima turi kumwe vuga amen. Bibiliya itwereka ingero nyinshi twereka ubuzima bwa David. David muramuzi umukozi w'Imana yabaye umwami wa Isiraheli twereka uburyo mu bwana bwiwe yakundaga Imana akubaha Imana akanga kwifatanya n'abandi murabiza uburyo umuhanuzi Samuel yagiye Imana imuganirije mubwira ko umuryango wa se wa David hazava umwami maze akagenda akareba abahungu b'abasore bari barimo cyangwa se bakuru be atekereza ko aribo bashobora kuba umwami maze Bibiliya itwereka yuko muri abo bose bavu kanaga na David nta muntu numwe muri we Imana yigeze yishimira ahubwo yishimiye David impamvu nuko yari afite umutima unezeza Imana kandi murabizi neza yari umwana mutoya. Hallelujah. Nima turi kumwe muvuga amen. Hallelujah. David ni example nziza itwereka umwana mutoya watangiye kumvira Imana agatangira gukunda Imana akanga kwifatanya n'abandi n'urundi rungano banganaga icyo gihe maze akubaha Imana agatinya Imana akanga kwishushanya n'ab'icyo gihe cyangwa se n'aburungano rwiwe maze Imana imugirira neza Imana yerekana uburyo yarinze asaza agasinzira ari ugushimwa ari uw'icyubahiro aguye neza kandi Imana yamugiriye neza. Hallelujah. Yesu ashimwe cyane. Bibiliya ikerekana Yosefu cyangwa se Yosefu. Yosefu yari umujene nkanjye cyangwa se yari umujene nkawe cyangwa se nawe yarakuze abo musaza aranataha. Yosefu Bibiliya ikatwereka uburyo mu bwana bwiwe ari umwana mutoya yize kubaha Imana yiga kumvira Imana yiga gutinya Imana yiga kudacumura ku Uwiteka yiga kwemera gutukwa kubera Imana yiga kwemera gufungwa kubera Yesu. Hallelujah. Yesu ashimwe cyane. Maze Bibiliya ikatwereka uburyo Imana yamugiriye neza ikibuka urukundo yayikunze ikiruka uburyo yitanze akanga kwifatanya n'abakora ibibi n'abafite ingeso mbi n'abashaka ubusambanyi n'ibisa nabyo maze Imana ikatwereka uburyo yamugiriye neza birangira yamugize ukomeye mu bwoko bwa Isirayeli no mu bwoko bwa Egiputa. Hallelujah. Nimba turi kumwe vuga amen. Yesu ashimwe cyane. Hari ingero nyinshi muri Bibiliya zatwereka uburyo ubuzima bw'abantu bamwe babaye successful cyangwa se ubuzima bagize intsinzi mu mibereho yabo cyangwa se ubuzima barangije neza baguwe neza kubera kubaha Imana no kumvira Imana kandi babitangiye ari batoya. Ako Bibiliya katwereka n'abandi banze kwitoza kubaha Imana ari batoya bakarinda basaza baguye nabi maze bakazarangiza nabi. Hallelujah. Yesu ashimwe cyane. Bibiliya dumva hari ingero nyinshi zatwereka abantu bafailinze mu buzima twareba Samson. Samson ni umugabo yari umusore mutoya murabizi Imana yaramuvuzeho ibikomeye nkuko buri wese ahanga Imana yamuvuzeho ibikomeye atari accident mu maso y'Imana. Samson Imana imuvugaho ibikomeye imuvugaho ko azaba ukomeye imuvugaho byinshi cyane maze arakura akura afite imbaraga akura ari umunyembaraga ushoboye kandi ukora ibidasanzwe ariko kubera kutubaha Imana murabizi ukuntu yarangije nabi maze arafailinga kandi Imana yaramuvuzeho ibikomeye. Hallelujah. Yesu ashimwe cyane. Izo ngero zose ziratwereka ko nge nawe twahisemo neza tugakora amahitamo neza yo kubaha Imana no kumvira Imana ubuzima bwacu bwabaho neza kandi bukarangiza neza. Hallelujah. Ariko nge nawe Bibiliya n'urugero rwiza ngo kukwereka yuko nidahitamo neza uwo mwami ngo tumukunde n'imitima yacu yose ibibi n'ibyago biri imbere yacu. Yesu ashimwe cyane. Imana ifashe. Ndumva amagambo turi kuganira ari amagambo akomeye ariko ndumva nifuza ko nge nawe Imana uyu mugoroba igira ikintu ukora ku buzima bwacu. Yesu ashimwe cyane. Reka dusome izindi verse dusomere ibyakozwe n'umwaka 24 16 Acte 24 16 Acte 24 16 yumvuga iriya ni 13:36. Reka nyisome ndabona atari kwiduha. Hari
acte 24:16 uze no kunsomera n'abaroma 8:30 ndabona atinze reka nyishakire acte 24:16 turi kumwe Yesu ashimwe cyane turi kumwe ntiyagira usinzira aracyari kare amasaha yo kuryama ntaragera nubwo ngenda nsinzira kenshi cyane Hallelujah. Acte 24:16 Acte 24:16 Agora hama kubiriki Ya reka magire Yakozwe n'intumwa 24:16 Sinzi impamvu yahanye imyo ariko aha aravuga ngo nicyo gituma mpirimbanira kugira umutima utandega ikibi ngirira Imana cyangwa se abantu iminsi yose Hallelujah Hallelujah nicyo gituma nitoza mpirimbanira shaka icyatuma umutima wanjye utandega ikibi mu maso y'Uwiteka no mu maso y'abantu dukomeze somera abaroma 8:30 Romains 8:30 reka mpigerere ndabona uri kuntindira 30 biravuga ngo abo yatoranyije kera yarabahamagaye kandi abo yahamagaye yarabatsindishirije nabo yatsindishirije yabahaye ubwiza Hallelujah biravuga ngo abo yatoranyije kera Hallelujah ni bande Yesu yatoranyije Yesu ashimwe cyane biravuga ngo abo yatoranyije kera abo yavanye mu myanda abo yavanye mu bidatunganye abo yavanye aho bari bameze nabi abo yatoraguye bari mu mirimo y'umwijima abo yatoranyije ikabatoranya hagati y'abajene bameze nabi abajene bari mu rumogi abajene bari mu busambanya abajene bari mu ngeso mbi abo yatoranyije kera yarabahamagaye ntabwo yabatoranyije gusa yaranabahamagaye kandi abo yahamagaye yarabatsindishirije Hallelujah Yesu ashimwe cyane iri jambo narisomye numva risubijemo imbaraga mu mutima wanjye byo kongera kwibutswa yuko nimba narahamagaye n'Uwiteka nkaba narakiye Kristo umwana n'umukiza mu buzima bwanjye akinjira mu mutima wanjye nk'umwami n'umukiza n'umuyobozi w'ubuzima bwanjye byamaye byongeye kumpa icyizere yuko ubuzima bwanjye buzagira intsinzi kandi bukagubwa neza iteka ryose Hallelujah Yesu ashimwe cyane bavandimwe ibanga rikomeye cyane ry'uko ubuzima bwawe bwaba successful cyangwa se ryagubwa neza nuko Yesu uba uri sire kandi ubo byemera neza mu mutima wawe yuko ari mu buzima bwawe Hallelujah Yesu ashimwe cyane uko nasanze isi ni ingero nziza cyangwa se isi iduha ama example menshi cyane yerekana abagabo batangiye bakomeye cyangwa se batangiye batera ubwoba isi ariko amaherezo yabo akarangira ari mabi cyane impamvu kubera kutumvira Imana nuko batarahamagaye n'Uwiteka no kuba Yesu atari mu buzima bwabo ntabwo ubuzima bwabo bwari bufite imbaraga cyangwa se ntabwo ubuzima bwabo ni nka verse ivuga ngo harabateye cyangwa se ngo bameze cyangwa se ya verse ivuga ngo ndayibagiye ukuntu ivuga neza ariko ishaka kuvuga yuko kugira Kristo cyangwa se ufite Kristo ameze nk'inzu yubatse ku rutare ariko udafite Kristo mu buzima bwiwe ameze nk'inzu yubatse ku musenye Hallelujah rero Bibiliya ishaka kutwereka yuko abahamagawe n'Uwiteka cyangwa se abatoranyijwe nawe bakagira uwo mwami mu buzima bwiwe bagafata icyemezo cy'uko Yesu ayobora ubuzima bwabo bakiyemeza kumunezeza n'imitima yabo yose n'ubwenge bwabo bwose abo ngabo bazatsinda uyu munsi kandi bazatinda iteka ryose Yesu ashimwe cyane impamvu nuko umwami wacu yananesheje kandi azanesha kandi azakomeza neshe Hallelujah nuko umwami wacu ariho kandi azakomeza beho kandi azakomeza beho kandi azakomeza beho Hallelujah Yesu ashimwe cyane iri jambo ni ijambo rikomeye cyane ku bana b'Imana iri jambo ni ijambo rikomeye cyane ku buzima bwawe Hallelujah mu buzima duhura n'ibintu byinshi biduhinyuza duhura n'ibintu byinshi bitanezeza imitima yacu duhura n'ibintu byinshi bishaka kutwereka ko gutsindwa biri hafi ariko numenya neza yuko wahamagaye n'umwami ugomba no gusobanukirwa neza yuko nimba warahamagaye n'umwami intsinzi iri imbere yawe iteka ryose Hallelujah Hallelujah
hari ibintu byinshi biduhinyuza cyangwa se hari ibintu byinshi byitugora cyangwa se bigora ubuzima bwacu hari ibintu byinshi bituma ubuzima bwawe butanezererwa haleluya hari ibintu byinshi bituma ubuzima bwawe bufelinga cyangwa se bugubwa nabi ariko ndashaka kubwira neza yuko kugira Kristo mu buzima bwawe ni ukugira isoko yo guhora utsinda iteka ryose haleluya abahamagaye bose yarabatsindishirije nabo yatsindishirije yabahaye ubwiza kubera ko mfite Kristo nzaba umutsinzi n'iteka ryose haleluya kubera ko mfite Kristo nta nakizantera ubwoba na kimwe nzatsinda uyu munsi kandi nzatsinda iteka ryose haleluya ababyemera bavuga amen kubera ko mfite Kristo nta kizantera ubwoba uyu munsi nubwo mfite ibintu byinshi bishaka kuntera ubwoba ariko kubera ko mfite Kristo kandi nkaba narahamagawe nawe nzatsindishwa nawe kandi hamwe nawe nzakora ibikomeye nimba turi kumwe muvuga amen bavandimwe umukristo akwiriye kwizera aya magambo umukristo akwiriye gushira ibyiringiro kuri aya magambo nge nawe twafashe Kristo dukwiriye kugira ibyiringiro byacu muri aya magambo akomeye cyane dukomeza kwibutswa nayo yuko kubera duhamagaye turi abatsinzi ndetse no kurushaho nimba turi kumwe vuga amen nimba turi kumwe vuga amen nashaka kuvuga amen nziza nshaka kuvuga amen nziza bavandimwe njewe ubuzima bwanjye nabaye igihe kinini cyane ndi umuntu ufite ubwoba bwinshi cyane bw'ubuzima no kugira no guhangayikishwa n'ejo hazaza ariko ndashimira Imana cyane sinari nzi ko iyo fenomene yashoboka mu buzima bw'umuntu ariko ndabishimira ko Yesu akora ibidasanzwe birenze ibyo umuntu atekereza sinari nzi ko umuntu yabaho adafite ubwoba bw'ejo hazaza cyangwa se adahangayikishijwe n'ibyo abona uyu munsi nabona ibingora bikababaza umutima wanjye ariko uko bimeze kose mba numva yuko Yesu ahari kandi azatsindishiriza haleluya uko byagenda kose mba numva yuko ibikomeye nubwo nabibona byinshi cyane mba numva hari umugabo uhari kandi nakire mu buzima bwanjye kandi uhamagaye ubuzima bwanjye azatsindishiriza mu byo nacyamo byose haleluya haleluya uwiteka Imana ishobora byose watugiriye neza akaduha kumumenya vuga ngo akama kumumenya haleluya akaduha kumumenya uwe niwe soko y'intsinzi kubera ko tumufite tuzatsinda ndetse no kurushaho vuga ngo amen nimba turi kumwe vuga ngo amen ubuzima bwawe rero kugira ngo ube successful cyangwa se kugira ngo nimba ufite Kristo muri wowe ukure ku mugabo w'ibyiringiro cyangwa se umudamu w'ibyiringiro yuko intsinzi iri hafi yawe haleluya nawe ukure ku mugabo cyangwa se umudamu wuzuye ubwoba bwo gutekereza ejo abana banjye bazarya iki cyangwa se ejo nzabaho gute cyangwa se ejo bizagenda gute ukure ku mugabo utekereza yuko hamwe na Yesu ejo hanjye nzatsinda haleluya hamwe na Yesu ibingibi ndi kubona imbere yawe uyu mukoresha wanjye ugoye ubuzima bwanjye cyangwa se ibingibi bimpinyuza ibingibi babaje ubuzima bwanjye hamwe na Yesu uko mufite mu buzima bwanjye nzatsinda intsinzi iri muri njyewe haleluya bibiliya itwereka yuko umugabo twamenye yaratsinze anesha satani amwambura imfunguzo kubera ko uwo mugabo yanesheje satani akamwambura imfunguzo natwe tuzanesha avuga ngo nzanesha nanjye haleluya Yesu ashimwe cyane aya magambo arakomeye aya magambo turayakeneye aya magambo tuyemenye neza hari ibintu byinshi twanesha muri inosi haleluya nasanze ubuzima bw'abantu benshi impamvu bacumura nta muntu n'umwe wakishimira ko satani aba papa we nta muntu n'umwe haleluya nta muntu n'umwe iyo uganire n'abantu uramubwira ngo sirakishijwe ati ntago ndakizwa ese ukunda satani ati nanga satani kutakizwa ati hoya tinago nkijijwe ariko sinkunda satani haleluya nasanze nta muntu n'umwe wakishimira satani mu buzima bwiwe haleluya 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 nasanze nta muntu n'umwe ukunda satani nta n'umwe wakishimira ko satani abasi nasanze ko nubwo bamwe bahari nubwo badutsiye iminsi ariko nasanze ko umuntu wese yakwishimira kwitwa wa Yesu uko Yesu ni isoko ni intare y'umuryango wa Yuda ni intare itagitsindwa ni intare ihora itsinda ni intare izahora itsinda haleluya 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 aya magambo rero ndumva ndashaka kuyavaho ariko nkumva umutima wanjye nkashaka kuyagumaho cyane impamvu nayagumaho amateka yanjye n'ubuzima bwanjye nibyo ndi kubona nibyo n'ukuntu uyu munsi meze nuko numva nzamera ejo namenye yuko kwiringira umwami no gukomeza kwizera Yesu umutima wanjye nkamushikamiza nk'umutima namenye ko ari isoko y'intsinzi y'ubuzima bwanjye haleluya namenye yuko maze ndashimira Imana yampaye akazi ariko kazi aho naciye maze guca ahantu habiri
aho naciye nigi ibintu byinshi mu buzima bwanjye kandi numva nari nkeneye pe ntago nari nzi ko abantu ntago nari nzi ko ntago nari nzi ibyaha n'uburemere bw'ibyaha ariko nasanze abantu kutagira Yesu mu buzima bwabo no kutamwizera nk'isoko yo gutsinda yo kunesha isoko yo kubaneshereza bituma abantu benshi bacumura atari uko bishimiye gucumura haleluya Yesu ashimwe cyane nageze mu isi ngera hanze ndunguruka yuko abantu bacumura batishimiye gucumura bacumura yuko kubera ko bafite ubwoba batizera ko Yesu yabatsindishiriza ariko ndagira ngo umenyeshe nge nawe kubera ko wahamagawe na Yesu kubera ko watoranyijwe na Yesu ukwiriye kwiringira yuko cyangwa se ukwiriye gufata icyemezo yuko yuko Yesu wenyine ari uzagutsindishiriza haleluya ukwiriye gufata icyemezo cyo kuvuga sinzakora ibyo umutima wanjye wishimira cyangwa se nimpura n'ibingerageza byinshi n'ibingora byinshi sinzaca ku ruhande Yesu azansindishiriza wenyine gusa haleluya sinzakora ibyo umwami atanezererwa nzakora ibyo Imana yishimira kuko namuhisemo nk'isoko yo gutsinda ku buzima bwanjye haleluya reka dusome ijambo rimwe Zaburi 125 verset ya mbere Psalm 125 verset 1 yagira udusomera cyangwa se bayimanike hariya Psalm 125 bayimanise biravuga ngo indirimbo y'amazamuko tukomeze hasi abiringi uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyezwa ahubwo uhora uhamenye iteka ryose haleluya abiringi uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyezwa ahubwo uhora uhamye iteka ryose iri jambo rirakomeye kandi iri jambo ndayikeneye kandi iri jambo rarikeneye abiringi uwiteka bameze nk'umusozi umeze gute umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyezwa utabasha urabizi ejo reka mbaho ubuhamya butoya ejo haje abantu ahantu nkorera haza abantu bari baje kureba nimba twujuje ibyangombwa bitwemerera gukora noneho aya harimo abasirikare abafite imbunda abafite inkoni nimba nari nishe simbizi harimo abafite imbunda harimo abafite inkoni harimo abafite harimo abadaso harimo abapolisi simbizi ibyaha bari batubonyemo harimo yari delegation nini cyane ariko ndashimira Imana cyane pe nabonye ko nabohotse ejo ndibwo nabonye ko nabohotse haleluya uko yabari imbere nari kwikubita hasi bagaterura umuntu bakajya kumushingura haleluya baraje murabizi bamwe batizera Imana cyangwa se bamwe mu mico yabo bakunda gutera ubwoba cyangwa se bakunda gukanga abantu kugira ngo bagutere ubwoba niba gutere ubwoba nyine uvuge nibyo ndashaka haleluya ariko ndashima Imana cyane bari bari kuntera ubwoba bw'ibintu byinshi ariko nkumva rwose ntabwo bamfite pe nkumva ntabwo bamfite nkumva no mutima no guseka haleluya nkumva rwose ntabwo bamfite urabizi rimwe na rimwe iyo utunguwe n'abantu bashaka gukanga cyangwa se bashaka gutera ubwoba sometime urabesha kandi udashaka kubesha haleluya ugasigara wicuza ariko ndashimira Imana cyane ejo nibwo nabonye nibwo yari test nziza inyereka ko Yesu wanjye namufashe nk'isoko intsindishiriza ntabwo nzirwanirira sinzagera ku ruhande Yesu ni isoko intsindishiriza haleluya maze bantera ubwoba bwinshi cyane ariko nkumva umutima wanjye ndavuga ukuri kuri kose ibyo tudafite ndabyemera n'ibyo tutujije ndabyemera nta kibazo nzi neza yuko gutsinda kwanjye ni kuzava mu mbaraga zanjye kunesha kwanjye kuzava ku Uwiteka haleluya haleluya maze Dawidi aravuga ngo abiringi uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyezwa haleluya bavandimwe yaba turi abantu batanyeganyezwa tukaba turi abantu bateye ubwoba binosi haleluya yaba turi abantu batagira umutingito tukaba turi abantu bateye ubwoba binosi haleluya impamvu isi idafite imbaraga cyangwa se impamvu no mu bumbu udafite imbaraga nuko rimwe na rimwe ujye ukina tremble madeten haleluya Yesu ashimwe cyane impamvu umuntu yagira imbaraga nuko atagira ikintu na kimwe kimutera ubwoba haleluya haleluya ariko nasanze nta muntu n'umwe utagira ubwoba keretse uwo Yesu yahamagaye haleluya nasanze nta muntu n'umwe utagira ubwoba keretse uwo Yesu yatsindishirije haleluya nasanze nta muntu n'umwe watinyuka urupfu akumva urupfu ararwishimiye nasanze nta muntu n'umwe udatinya urupfu keretse uwamize Yesu mu mutima we nk'umwami n'umukiza niba turi kumwe vuga amen haleluya haleluya andukomeze dusomere Yob 19 verset 25 chapitre 19 verset 25 jusqu'à 27
hama tuze gukomeza tubabwire ama point imana yaduhaye dusangire Yob 19 verset 25 jusqu'à 27 aravuga ngo ariko ngiye ubwanje nzi uko umucunguzi wanjye ariho kandi ko amaherezo azahagarara mu isi ndashimira imana cyane ino verset ndayikunda cyane ariko nyikunda kubera impamvu z'ubuzima bwanjye uyu mugabo n'umugabo nishimira pe rwose Yob ndamukunda cyane nubwo ateye ubwoba muri bibiliya afite ateye ubwoba muri bibiliya hari umu nimba ndadukunda kubivuga ajavuga ngo hari umuntu umwe ajya kumubwira ati nge nkunda bibiliya uvanyemo gusa Yob kubera ko Yob bimutera ubwoba haleluya Yesu ashimwe cyane ariko nge ndashimira Imana ku gitabo cya Yob cyerekana ubuzima busanzwe n'ubuzima tubamo haleluya cyerekana ubuzima tubamo twese mu buzima tubamo hari igihe hari iminsi yo kwishima hari no iminsi yo kubabara haleluya subyemera se hari iminsi uri guseka hari n'iminsi baba gututse hari n'iminsi urimbwa hari n'iminsi ubudashoboye hari n'iminsi utabuguye neza haleluya ariko hari n'iminsi yo kugubwa neza uyu mugabo rero Yobu yasogongeye ku buzima wo kugubwa neza aratunga aratunganirwa agira abana agira n'abagaragu agira n'inka byose ariko haza no kubindi iminsi yo kugubwa nabi haleluya maze arakena abo mukene agira ibyago agira agahinda abura byose abura abana abura byose byose abura n'ishuti haleluya abura n'ubuzima nubwo atapfuye abura n'ubuzima abura na sante nziza ariko ndashimira imana cyane yuko mu byiza no mu bibi yakomeje yubaha uwiteka kandi akomeza yiringira ku mwami ari uzamutabara muri byose tuvuge ngo amen haleluya haleluya angaravuga ngo ariko ngiye uwiteka ariko ngiye ubwanjye nzi yuko umucunguzi wanjye ariho kandi yuko amaherezo azahagarara mu isi mu yandi magambo ni ukuvuga ngo yari kuvuga ngo bari bamaze kumubwira hari abagabo b'inshuti be bamuserereje cyane cyangwa se bamugoraga cyangwa se bamucunaguzaga maze baravuga ngo uko bimeze kose uko biri kose uko bimeze kose nzi yuko umucunguzi wanjye ubwanjye cyangwa se nzi ubwanjye nzi yuko umucunguzi wanjye ariho mu yandi magambo sinitaye ku buzima bwanjye uko bumeze kose nzi yuko umwami wanjye ariho haleluya bavandimwe nshuti z'Imana ikintu uyu munsi nahamya cyangwa se nahagarara nkahamya imbere y'ubwoko bw'Imana nahamya yuko Yesu ariho haleluya abemera ko Yesu ariho bazamura ibiganza haleluya haleluya nasanze abantu benshi gucumura cyangwa se no kuba mu buzima busa nabi cyangwa se no gukora ibidatunganye ntabwo abantu bizera ko Yesu ariho haleluya Yesu ashimwe cyane ntabwo abantu biringira ko uwo mwami ariho haleluya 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 abantu b'ubuzima bumeze nabi cyangwa se iyo bari guca mu byago byinshi cyangwa se mu bibakomereye kwiringira ko Yesu ariho ni ibintu bibagora cyane ariko nge ndashimira umwami n'uyu mugabo bita Yobu yaravuze ngo uko bimeze kose ubwanjye nubwo ndi mu gahinda gateye ubwoba nzi yuko umucunguzi wanjye ariho kandi uko bimeze kose amaherezo azahagarara mu isi azantabara haleluya nima turi kumwe vuga amen maze aramanuka munsi manuka aravuga ngo kandi uruhu rwanjye nirumara kubora nzareba imana mfite umubiri haleluya aramanuka hasi ngo nzayereba ubwanjye ngo amaso yanjye ngo azayitegereza ngo siye ayundi ngo niko umutima wanjye umarwa n'urukumbuzi subiramo hari avuga ngo nzayireba ubwanjye amaso ngo nzayireba ubwanjye amaso yanjye azayitegereza si ayundi haleluya hindukira urebe mugenzi wawe umubwire ngo amaso yanjye azayitegereza si ayundi murebese mumfashe amaso yanjye azayitegereza si ayundi haleluya ashimira imana cyane uyu ni umugabo w'ibyiringiro yari ari mu bigoye byinshi cyane ari mu buzima butanezerewe ari mu buzima butishimye arakavuga ngo sinitaye ku byo ncumo sinitaye ku byo ndi kunyuramo nzi yuko nzabona umwami wanjye kandi nzamubona ntabara kandi sinzamubonesha amaso y'abandi ntabwo nzatira amaso y'abandi nzamubonesha amaso yanjye kandi sinzamurebesha y'abandi nzamurebesha yanjye haleluya Yesu ashimwe cyane maze aravuga ngo nuko umutima wanjye umarwa n'urukumbuzi umutima wanjye ukumbura kubona ibyo bihe byo gutabarwa n'Imana ntabwo ukumbura ntabwo umutima wanjye witaye ku byo ndi gucamo nubwo ndi gucamo bibabaje ubuzima bwanjye bituma ntekereza cyane ariko umutima wanjye iyo ntekereje ibyo Imana izangirira ngira urukumbuzi rwo gukumbura biriya bigatuma nibagirwa ibyo ndi gucamo haleluya nima turi kumwe vuga amen nziza haleluya reka dushyiraho amapoint
Poya mbere navuze ko amahitamo meza cyangwa se guhitamo neza bizatuma ubuzima bwawe buba successful cyangwa se bugira insinzi cyangwa se bugubwa neza. Nasanze mu buzima cyangwa se mu buzima twese icyo turusha abandi ni ugufata ibyemezo no guhitamo neza. Hallelujah. Uyu munsi ntacyo navuga ndusha bari abana bari hanze batazi Kristo cyangwa se ntacyo navuga ndusha abasore bari hanze bari mu byaha bakiri mu busambanyi bakiri mu bujura bakiri mu businzi bakiri mu rumogi nta na kimwe navuga mbarusha nta na kimwe pe. Icyo mbarusha ni kimwe gusa nuko nahisemo neza. Hallelujah. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Icyo twarusha abandi uyu munsi ndashimira Imana cyane ko yemeye ko umuntu agira amahitamo kandi katurekera amahitamo kugira ngo ibyo uzakora byose nuyobora ubuzima bwawe neza uzagubwa neza ariko nubuyobora nabi uzagubwa nabi. Hallelujah. Imana yashyizeho amahitamo nge nawe kugira ngo niduhitamo ibyiza tuzagubwe neza. Hallelujah. Nima turi kumwe vuga amen. Uyu munsi nge par exemple nahisemo kuba umukristo mpitamo kuba uwa Yesu mpitamo kuba mbyite gute se nkunda gusenga ndi gusenga mvuga mana ntago ndaba umwana wawe nkuko bikwiriye ariko ndifuza ku umwana wawe nkakunda kuvuga mana ndifuza kugera kuri urwego rwo kuba imbwa yawe no kumva mbese urumva imbwa ni ikintu kijyanwaho kidashaka sometime cyangwa se nyine ni imbwa nyine. Hallelujah. Umutima wanjye nafashe icyemezo yuko nzakunda Yesu kandi nkaba imbwa yiwe mugani kandi nkanakora ibyo ashaka byose nubwo byamvuna. Hallelujah. Ni amahitamo yanjye. Hari undi uhitamo akavuga ati njyewe nzakina umupira kugeza ku rwego rwa Lionel Messi. Hallelujah. Cyangwa se njyewe nzaterura ibyuma kugeza igihe nzagenda mpengamye. Ayo ni amahitamo. Cyangwa se ndakavuga ati njye nzankura umugi mu gitondo saa sita na nimugoroba breakfast byose. Hallelujah. Ni amahitamo. Hallelujah. Cyangwa se umwe akavuga ati njye nzasenga ariko gakeye. Hallelujah. Cyangwa se umwe akavuga ati njye nzanya nsenga ariko ndya. Hallelujah. Hallelujah. Cyangwa se ndakavuga ati njyewe sinzakabya. Hallelujah. Ariko ndashimira Imana cyane ko bahisemo gukabya muri Kristo Yesu bazabona intsinzi n'ingororano iminsi izaza. Hallelujah. Hallelujah. Imana rero kugira ngo ubuzima bwacu bube successful muri nosi Imana irifuza ko duhitamo kandi tugahitamo neza. Wahisemo neza nta wundi niwemeye gukurikira Yesu n'umutima we wose n'ubwenge bwe bwose n'imbaraga ze zose. Hallelujah. Hari ijambo nkunda cyane biravuga ngo mukundishe Uwiteka n'imitima yanyu yose n'ubwenge bwanyu bwose n'imbaraga zanyu zose. Mu yandi magambo ukundishe umwami wawe n'imitekerereze yawe yose. Hallelujah. Mu yandi magambo wo kurota ibindi biruta Kristo ahubwo urote Kristo kuruta ibindi byose. Imana ibonye avuga ngo munkundishe iyo mitekerereze munkundishe ubwo bwenge ikavuga ngo munkundishe umutima wanyu. Hari umugabo umwe watwigishaga niga muri universite yaradusesaga cyane yagiraga urwenya ariko rimwe na rimwe rutari rwiza akavuga ngo yatwigishaga imibare akavuga ngo mukundishe imibare n'imitima yanyu yose n'ubwenge bwanyu bwose n'ibitekerezo byanyu byose. Urumva ko yaravangaga cyane ariko nashaka kukubwira ngo Yesu arashaka kumukunda n'umutima wawe wose. Yesu arashaka kuhitamo kumukunda n'umutima wawe wose. Urumva iminsi ishize murabizi ukuntu papa yatumereye nabi cyane atwigisha ku mutima sinzi niba hari abarwaye ubwoba nkanjye narahamutse cyane ku bw'ariya magambo ariko ibintu byose muri ino si nk'uko papa yabivugaga yavugaga yuko ibintu byose muri ino si bishaka gufata imitima yacu. Hallelujah. Bishaka gufata imitima yacu ariko nge nawe ni byiza ko duhitamo yuko umutima wacu nta kindi kizamufata atari Kristo. Hallelujah. Urugero nshobora guhitamo ko filime zifata umutima wanjye ibyo ni ibintu bishoboka. Nshobora guhitamo ko umukobwa afata umutima wanjye ibyo ni ibintu bishoboka. Nshobora guhitamo ko umupira ufata umutima wanjye ibyo ni ibintu bishoboka. Par exemple njyewe nakundaga umupira cyane nakundaga filime cyane nakundaga utwo twose bifasha umutima wanjye ku buryo sinari no gusinzira rimwe na rimwe. Hallelujah. Ayo ni amahitamo nari narakoze ariko birashoboka yuko nahitamo Kristo nkamukundisha umutima wanjye wose nkamufatisha umutima wanjye wose umutima wanjye ukarota Imana ugakumbura Imana ukifuza Imana ukishimira Imana. Hallelujah. Hallelujah. Nabasomeye ijambo bivuga ngo nzahirimbanira kugira umutima utandega ikibi mu maso y'Uwiteka no mu maso y'abantu. Birashoboka ko nafata icyemezo nkavuga ati njyewe mpisemo ko nzarwana no kugira ngo umutima wanjye unezeze Imana uko byagenda kose.
Hallelujah. Nje misemo yuko Imana nimbwira ngo ryama hasi nzaryama hasi kuko nahisemo ku mutima wanje unezererwa Imana kuruta ibindi byose. Hallelujah. Shobora kumva ngo nahisemo yuko umutima wanje ninumva hari ikindi cya uryoheye cyo giye nzamenya ko natandukiriye kuko nahisemo ko Kristo afata umutima wanje. Nima turi kumwe vuga amen. Amen. Hari ibintu byinshi byafata imitima yacu. Ino si ibintu byose mugani wa papa byose birashaka umutima. Umutima ni centre ni nayo mpamvu higwa n'ibintu byose. Ibintu byose birashaka umutima. Ariko na Yesu umwami yaduhaye itegeko riruta andi mategeko. Rya mbere rivuga ngo ukundishe Uwiteka umutima wawe wose, ubwenge bwawe bwose, n'imbaraga zawe zose. Hallelujah. Hallelujah. Nima turi kumwe vuga amen. Akamvuga point ya kabiri. Point ya mbere urumva ko amahitamo neza n'impitamo ko Yesu andutira byose, ambera byose. Hamu rutisha byose ubuzima bwanjye buzagira itsinzi kandi buzaba successful nzabaho nguye neza uyu munsi kandi ndinde sasa nguye neza. Bibiliya itwereka ama example menshi y'abantu bahisemo neza. Twereka Samuel yahisemo neza. Hallelujah. David yahisemo neza ahitamo ko Yesu amurutira byose. Bibiliya itwereka na Yesu umwami wacu yahisemo neza. Itwereka abagabo, itwereka ba Petero intumwa za Yesu zahisemo neza. Murabizi ko murabizi nyankunda igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa cyane berekana uburyo Petero yari kuvuga ubutumwa bwiza maze aravuga imbere y'abantu bari bakomeye cyane ubwo n'abafarisayo n'abanyamategeko baho ngaho maze bamubonye uburyo ari umugabo ushize amanga cyane avuga ijambo ry'Imana maze baratangara bibutse yuko ari umugabo utarize. Haleluya. Numvise bikomeye ku mutima wanjye tsanga yuko ukomeze kose ukuri kose amateka yuko asa kose ubuzima bwawe nibwiyemeza gukunda Imana bugahitamo gukunda Uwiteka kuruta byose ubuzima bwawe buzagubwa neza ntuzigera ubisuzugurwa uzabona agaciro muri nosi. Nimba turi kumwe vuga amen. Nimba turi kumwe vuga amina nziza. Haleluya. Haleluya. Bibiliya uyu munsi dufite ingero nziza. Umubyeyi wacu n'urugero rwiza rwose rw'uko ubuzima bwaba successful sanjye bitubwira se. Haleluya. Haleluya. Yabitangiye afite imyaka 22 angana na bamwe muri twebwe ajya kungana natwe nubwo nge maze kuyirenga. Maze kuyirenga. Hama akunda Imana mu gihe kiwe muri jeunesse hari ibintu byinshi byamushuka, hari ibintu byinshi bimushaho gufata umutima wiwe, byose arabireka ahitamo ko Kristo afata umutima we, aramukunda, amukunda mu buhungiro, amukunda mu bamwanga, amukunda mu batamuzi, amukunda nta rugero rwiza rw'abakunze Imana. Uyu munsi murabona ko ni umubyeyi mwiza, ni umubyeyi w'amahanga mwiza, ni umugabo w'icyubahiro. Nima turi kumwe vuga amen. Haleluya. Haleluya. Yaduhaye ingero z'abantu uyu munsi batangiranye n'abantu bameze neza ariko uyu munsi bamaze gufailinga impamvu bahisemo nabi. Haleluya. Ariko nge nzahitamo neza. Haleluya. Nimba uzahitamo neza nawe vuga amina nziza. Point ya kabiri avuga ngo nadushireho point ya kabiri. Kumvira Imana no gukunda Imana bizatuma ubuzima bwawe buba ubwuzuye. Ubwuzuye neza simbizi kuntu babyanditse cyangwa se ubuzima bwawe buba successful cyangwa se bugira intsinzi ibihe byose ubuzima bwawe kugeza ushaje. Sinzi ukuntu banditse cyangwa se reka mbisomere ukuntu nabyanditse. Baravuga ngo kumvira Imana, nanditse ngo kumvira Imana no gukunda Imana bizatuma ubuzima bwawe buba success cyangwa se bugira intsinzi cyangwa se bumererwa neza cyangwa se buzagubwa neza ibihe byose mu buzima bwawe guhera mu bwana bwawe kugeza ushaje. Haleluya. Haleluya. Gukunda Imana, kumvira Imana, gutinya Imana bizatuma ubuzima bwawe bugira intsinzi mu gihe cy'uyu munsi n'ikite n'ikizaza guhera mu bwana bwawe uyu munsi urimo nimbura umwana mutoye kugeza ushaje. Haleluya. Haleluya. Nima turi kumwe vuga amina nziza. Ari jambo papa akunda kuvuga cyane kandi nkunda cyane ayakunda kuvuga ngo Jésus est absolu mbese Yesu ni absolu cyangwa se ni absolu. Akatanga urugero avuga ngo ibintu mu buzima bwose byaba importa cyangwa se byaba iby'umumaro cyangwa se byaba ibyo ukeneye ariko ibintu byose ntibyaba absolu. Akavuga ngo ikintu kiri importa ni ikintu mu buzima nkeneye. Par exemple nkeneye kwiga nkarangiza cyangwa se ukeneye kwiga
cyangwa se nkeneye kwiga secondaire nkayirangiza nkajya muri université nkajya muri masters nkajya muri doctorat n'ibindi bisa nabyo. Donc mu yandi magambo kwiga ni ibintu nkeneye mu buzima bwanjye, ni ibintu ukeneye mu buzima bwanjye, ni ibintu bire important cyangwa se ni ibintu by'umumaro. Haleluya, haleluya. Ariko hari abantu batize bameze neza, hari abatize bakize, urumva ko bire important ariko utabibonye ntiwapfa. Haleluya, kuko hari abantu batize kandi baguye neza, nubwo kwiga ari ngombwa cyangwa ari na byiza, ari important ariko kwiga ntabwo ari bwo buzima. Ugushobora kutigukabaho akavuga ngo Yesu rero ni absori. Impamvu avuga ko ari absori ni ukubera ko ikintu absori ni ikintu utasimbuza n'ikindi. Haleluya, haleluya. Akavuga ngo Yesu utamufite ntiwabaho, ariko udafite kwiga wabaho. Haleluya. Rero kugira Yesu no gukunda Yesu no kumvira Yesu ntabwo bire importa gusa, bire absori. Haleluya. Gutinya Imana no kuba consacre no kwiyegurira Imana no kupfa ku bwa Yesu ntabwo ari ibintu bire importa ukora uko wishakiye igihe wabitekereje gusa. Honya, ni ibintu ukora nk'itegeko ry'Imana. Haleluya. Nimba turi kumwe ubyumva neza avuga amina nziza. Haleluya. Kumenya Imana no gukunda Yesu no kumwiyegurira no kumwiha wese no ku hirimbanira gukora ibyo ashaka n'ibyo yishimira no kurota igihe uzamunezeza ntabwo ari ibintu bire importa, kuko ibintu bire importa rimwe na rimwe wabikora ejo ukabyica. Ukunda Imana no gutinya Imana no kuyumvira biri absolute, ntabwo bisimbuzwa n'ibindi. Impamvu yubiretse urapfa. Amen. Haleluya, haleluya. Umeze kuri point ya gatatu, ndabona amasaha ari kugenda kurangira. Abantu bose babaye successful cyangwa se baguye neza mu buzima bwabo cyangwa se batsinze cyangwa se bagize intsinzi batsindishirijwe na Yesu mu buzima bwabo, abantu bose babaye successful mu buzima bwabo bitavuye ku Mana nk'isoko y'ibyabo byose barangije nabi, bishatse kuvuga ko isoko y'iterambere ryawe rihamye izaba mu gufata Yesu nk'isoko y'ibyawe byose. Haleluya, haleluya, haleluya. Hari abantu benshi mu buzima ibyo mufite bitavuye kuri Yesu, ariko ndota ko mu buzima bwanjye cyangwa se papa akunda kubivuga, ajya akunda kuvuga cyane avuga ngo uhereye ku rukweto rwanjye ukaza ku ipantaro yanjye ukaza ku ikoti ryanjye ukaza kuri mami wacu ukaza ku bana banjye, nta na kimwe ntakesha Kristo, byose mbikesha Kristo. Haleluya. Nanjye rero ndarota mu buzima bwanjye yuko ibyo nzaronka byose n'ibyo nzatunga byose byose bizaba bituruka kuri Yesu Kristo wenyine. Haleluya. Nasanze impamvu abantu uyu munsi bagira ubukire ejo bakabutakaza nuko ibyo bafite batabihawe na Yesu, kuko icyo Yesu aguhaye ntabwo kinyagwa, kirarindwa na Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Nimba turi kumwe vuga amina nziza, nimba turi kumwe vuga amina nziza. Abantu bose rero babaye successful bitavuye ku Mana nk'isoko y'ibyabo byose barangije nabi, shaze kuvuga ko isoko y'iterambere ryawe rihamye izava mu gufata Yesu nk'isoko y'ibyawe byose. Haleluya. Niyo mpamvu ndimbona akazi katavuye ku Mana naheshejwe n'amanyanga yanjye ntuzizere ko kazagira iterambere cyangwa kazaremba cyangwa kazaguhesha ubukire. Haleluya, haleluya. Biravuga ngo umugisha w'iteka uzana amahoro, uzana ubukire, uzana kugubwa neza. Haleluya. Nimba ushaka rero ko ikintu cyawe kizaguhesha umugisha cyangwa se ibyo uzagira byose uzabiboneramo umugisha ukabigiriramo amahoro ukabigiramo kugubwa neza, uzajyumenya neza, uzajyibanza urebe neza yuko isoko yabyo yubahisha Imana cyangwa se inezeza Imana yacu yaturemye ikanatubeshaho. Nimba turi kumwe vuga amina nziza. Haleluya. Isoko y'ibyanjye byose cyangwa se isoko yawe birakwiriye ko nge nawe turota tukavuga Mana guhera ku rukweto, guhera ku ikoti ryanjye, guhera ku bana banjye, kugeza abo tuzashakana batarashaka nkanjye. Haleluya. N'ibindi byose nta na kimwe nzihesha n'imbaraga zanjye, byose nzemera ko byose biba isoko ari Kristo mu buzima bwanjye. Haleluya. Iyo ni decision wafata, ni icyemezo nafata, havuga ati kubaho kwanjye n'umunezero wanjye sinzemera ko hari icyanezeza umutima wanjye kitaturutse kuri Kristo. Ibyo nzatunga byose isoko azaba ari Kristo. Mu yandi magambo, ntabwo nzatunga ibyo nihawe n'amaboko yanjye, nzatunga ibyo nahawe na Yesu Kristo wafashe ubuzima bwanjye. Haleluya, haleluya. Mu yandi magambo,
ninjina nicyo menya nkasanga hari icyo mfite gikomoka kuri Satani cyangwa se nkamenya neza ko ntagihawe na Yesu nkasanga naragi kitahesha Imana icyubahiro nzagitakaza kuko nahisemo kubuzima bwanjye isoko y'ibyanjye byose izama Kristo. Haleluya. Nabonye abantu benshi pe bamara gukizwa bamara kumenya Yesu bafite ubutunzi bukomeye cyane ugasanga pe ukabona pe akavuga ati ibimbye bimfite ino nzu yanjye nayibonye ngo za manyanga ino diplome yanjye nayibonye nibye cyangwa se ngavuga ati ino modoka yanjye nayibonye nibye narisha umuntu maze yamara gukizwa akavuga ati ibi byose kuko isoko atari Kristo ntago ari ibyanjye. Haleluya. Munabizi nkuru ya Zakayo. Zakayo yari umutunzi ukomeye cyane ari umukoresha w'ikoro cyangwa se akora muri Rwanda Revenue Authority. Haleluya. Maze rero maze Yesu amaze kumugeraho urabizi ukuntu yabonye Yesu ari hejuru mu giti maze aramanuka Yesu aramubwira ati uyu munsi ndakugenderera Zakayo maze Yesu aza mu rugo kwa Zakayo. Zakayo amaze gukizwa no kwihana neza abwira Yesu ngibyo nambuye byose ibijyabandi byose imigabane yanjye yose ndayifashe ndayitanze. Haleluya. Nimba turi kumwe vuga amen. Ari njyewe nahitamo ubwo buzima bwo gutunga Kristo no gutunga ibyanjye byose bituruka muri Kristo ariwe soko y'ibyanjye byose. Haleluya. Nima turi kumwe vuga amina nziza. Amena nziza. Cyanyuma isoko y'itsinzi mu buzima bwawe ni ugutunga Yesu umutima wawe kuko ariwe soko y'amahoro gukiranuka ibyiringiro by'ejo hazaza n'insinzi yacu kuko niwe nsinzi yacu kandi nawe udutsindishiriza bihamye. Haleluya. Ya nsigaranye iminota nk'ibiri cyangwa itatu ndiyongeza ibiri ngira itanu. Haleluya. Dusubirizaho ko ngako nyuma ngasobanure neza aho gatoye kata isoko y'insinzi mu buzima bwawe ese turi kumwe neza. Haleluya. Isoko y'insinzi mu buzima bwawe ni ugutunga Yesu mu mutima wawe kuko ariwe soko y'amahoro ukiranuka. Bavandimwe, isi ikeneye amahoro. Nasanze nta kintu kiryoha kiruta amahoro. Nasanze amahoro ari meza, amahoro waya definition zose zibaho. Amahoro araryoha, amahoro araryoha nka burushete, abakunda burushete, amahoro araryoha. Haleluya. Haleluya. Nasanze amahoro ari meza, nasanze guhumeka neza. Nge ndabizi kubura amahoro, ndabizi pe. Ntabwo nagize ibyago byinshi mu buzima ariko nari mbayeho ntagira amahoro. Haleluya. Amahoro araryoha, ntacyo wayarutisha. Uzi kubaho ntacyo wikanga, uzi kuba uzi ko ejo hameze neza, uzi kuba uzi ko ejo ibintu byose bitunganye, uzi kuba uzi ko hari ukurwanirira, hari ugutsindishiriza. Bavandimwe, uyu mwami wacu ni isoko y'amahoro. Haleluya. Haleluya. Icya kabiri, Yesu Kristo ni isoko yo gukiranuka. Niyo mpamvu nkwiriye kumutunga. Nasanze nta kintu noneho kiryoha cyane cyo kiryoha nka mayoneze. Gukiranuka biraryoha. Haleluya. Gukiranuka biraryoha. Haleluya. Bakunda mayoneze ubwo babigereranya nabyo, n'abakunda umuceri babigereranya nabyo, ariko gukiranuka nta kintu gisa nabyo. Haleluya. Uzi kuba mu buzima, mugani wa papa uko akunda kutubwira, ntacyo wishinja. Umuntu yakureba mu maso ukamureba mu maso neza, umuntu yakureba nta kimwaro ufite kubera ko umutima wawe huzuyemo gukiranuka. Amaso yarakiranuka, ibirenge bya birakiranuka, intoki zawe zirakiranuka. Bavandimwe, nasanze ntacyo kwifuza kiruta gukiranuka. Niyo mpamvu nge nahisemo kuzarwanira gukiranuka kugeza igihe nzabibona. Haleluya. Nubwo bikomeye nzabirwanira. Haleluya. Yesu Kristo wenyine, Yesu soko y'insinzi, cyangwa soko y'insinzi mu buzima bwawe ni ugutunga Yesu mu mutima wawe nk'umwami n'umukiza kugira ngo ari we akubere isoko y'amahoro no gukiranuka. Mu yandi magambo, gutsinda kwanjye ni uko mfite Kristo umutima wanjye, kandi Kristo umutima wanjye niwe soko yo gukiranuka. Kandi gukiranuka ni amahitamo nawe nahitamo, maze ubuzima bwanjye nkabaho nkiranuka iteka ryose kuko wakiranutse neza, ubuzima bwe bugubwa neza amaherezo. Haleluya. Haleluya. N'ibindi byinshi byiringiro by'ejo hazaza byose ni insinzi yacu kuko niwe nsinzi yacu kandi nawe udutsindishiriza bihamye. Indi point dusoza, umutima wiringiye Uwiteka niwe utsindishirizwa nawe. Haleluya. Haleluya. Nimba turi kumwe vuga amena nziza. Nimba turi kumwe vuga amena nziza. Haleluya. Yaba Imana yamfashaga nawe ukagufasha tukiringira Uwiteka. Amen. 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 Biravuga ngo ugushikamijeho umutima uzamurinda umuhe kuba amahoro. Haleluya.
hahirwa biringira uwiteka bameze birivuga ibintu byinshi kwiringira uwiteka birakabaho hahirwa biringira uwiteka bikomeye babitambukamo bemenye bafite imbaraga hahirwa biringira uwiteka nta kibakanga kuko imitima yabo biringira uwiteka haleluya hahirwa biringira uwiteka kuko bafite ibyiringiro bikomeye cyane biravuga ngo Yesu Kristo cyangwa se Imana yanjye Uwiteka Imana yanjye ni umunara muremure abakiranutsi bahungiramo bagakomera haleluya Uwiteka niwe dukomerezwamo haleluya abiringiye Imana abiringiye umugabo ni umunara muremure iyo tugize ibyango tukamuhungiramo aradutabara haleluya hahirwa abiringiye Uwiteka hahirwa bibuka inkuru imwe ndyohera cyane Dawidi yaraje n'ingabo ze bajya gutera icyo gihe yari yarahungiye mu gihugu cy'Abafilisitiya maze bajya gutera bajya guterana n'ingabo z'Abafilisitiya bagarutse basanga abana babo abagore babo byose byabo babinyaze maze abantu benshi bivubotera Dawidi baramwihubotera naraduhunganye none ibyacu byose turabinyazwe ariko nshimira Imana cyane kubwo uyu mugabo ukomeye Imana yishimiye kandi nanubikishimira aravuga ati hamwe no kumva izo nkuru zose z'abamutera ubwoba maze ngo aragenda ngo yikomeza kuwiteka yiringira umwami ngo umutima w'uwo mutana n'umwami malgré izo situation yari arimo ikomeye cyane ariko we ntabwo yigeze atakaza ibyiringiro yakomeje yiringira yuko uwiteka yamutabara nubwo bimeze nabi haleluya bavandimwe bitwereka ko yatabaye n'uwiteka niyo mpamvu hahirwa abiringiye uwiteka kuko umunsi umwe bazatabarwa haleluya haleluya nashaka kubwira mwene ndatura ahangaha wenda hari ubuzima uri gucamo bukubihiye cyangwa se butakuryohe wenda hari ibyo uri kurota ku buzima bwawe ariko kwiringira uwiteka ni isoko yo kuzabona intsinzi mu buzima bwawe bw'ejo hazaza haleluya hari umugabo umwe ariko niko bibiliya ivuga nimutagwa isari sinzi hanya nimba ariko bibiliya sinibuka neza ariko nitagwa isari ndakeka ko ariko birivuga tuzasarura haleluya nitutagwa isari tugakomeza komotana n'umwami tukiringira umuremyi tukiringira tuguzaga amaraso y'igiciro tukamukomezaho umutima hari inkuru imwe kananjye inkuru ebyiri soze iminota yanjye ndayigejeje abakozi b'imana bakunda kurenza igihe haleluya hari inkuru imwe ari umukobwa ngo yari afite imyaka 18 ndayikunda cyane iranryohera afite imyaka 18 ngo Imana imusezeranya ko azarongorwa cyangwa se azabona umugabo uvuye ku Uwiteka hama rero imyaka iratambuka ageze imyaka 28 abona urungano rwe ruri kurongorwa we akomeza kwiringira umwami hama ageze imyaka 35 abona ibintu bitangiye kuba seriye ariko akomeza kwiringira Uwiteka hama ageze imyaka 40 Imana ntiravuga haleluya ageze imyaka 40 yumva biri seriye noneho atangira kugira ubwoba ariko Imana ikajya imubwira ngo ibyo navuze ku buzima bwawe ndo kwizerwa nzanabisohoza haleluya maze akomeza ageze imyaka 45 urumva ko yatangiye no kugira ubwoba ko ndashobora kubyara ageze muri menopause hama yumva ibyiringiro pe bibaye zero hama Imana imuha ijambo nkunda cyane yo Roma ndumva ari 6 sinibuka neza verse iravuga ryo muri Abrahamu biravuga ngo na mu Roma ngo biriyavuga ngo Abrahamu yiringiye Imana mu bitakwiringirwa ubwo Imana yamusezeranyaga ngo izamugira sokuruza w'amahanga kandi adafite n'umwe ubwo Imana yamusezeranya ngo urubyaro rwawe ruzangana n'inyenyeri kandi nta n'umwe afite kandi Imana iri kumusezeranya ko urubyaro rwiwe ruzangana n'inyenyeri afite imyaka 100 cyangwa se hafi kugeza imyaka 100 ariko Imana igakomeza kumusezeranya yuko urubyaro rwiwe ruzangana n'inyenyeri biriyavuga ngo ariko Abrahamu yiringiraga Imana nubwo ibyo byose Imana yamusezeranyaga byasaga nkaho bitasohora haleluya Yesu ashimwe cyane maze iyo nkuru uwo mugabo aravuga ngo uwo mugore ngo maze afite imyaka 45 ngo Imana namubwira ngo ndashaka kumera nka Abrahamu ngo yiringiye Imana mu bitakwingingirwa haleluya uyu munsi hari ibyo bashobora kukubwira bakubwira ngo Imana izagutabara ukumva pe ibintu bari kuvuga ni impossible aho ndashaka kukubwira yuko nta kintu na kimwe kiri impossible byose biri possible haleluya maze ageze imyaka 50 uwo mugore Imana imuha umugabo mwiza cyane ubwo nawe nkeka ko yari afite ibibazo nk'iby'uwo musaza haleluya imuha umugabo mwiza cyane maze
umuntu waduhagiye nkuru atubwiye ngo ngo njye natashe ubwo bukwe ariko sindabona ubwo bukwe ngo bwari bwiza cyane urumva bwari ubwo nyine bw'abantu bakuze biringiye Uwiteka haleluya maze nyuma y'umwaka umwe Imana yabahaye impanga eshatu haleluya haleluya Yesu ashimwe cyane hahirwa biringiye Uwiteka kuko bazabona Imana hahirwa biringiye Uwiteka Yesu ashimwe cyane umutima wiringiye Uwiteka niwe uzatsindishirizwa Je nahisemo kwiringira Imana nubwo byangora gute nahisemo yuko umutima wanjye nziringira umuremyi wandemye kuko ntajya besha abantu bambesha ariko umwami wacu ntabesha abemera ko batabesha ni bavuge ngo amen nziza haleluya Imana iduhana umugisha murakoze cyane